Shuti mukundwa ukurikiye urubuga rw'ibyiringiro by'umugisha ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Ni umwanya wo kwiga ijambo ry'Imana ry'uyu munsi. Ni umwanya wo kurondora mu byahishuwe, kwiga ubuhanuzi bw'ahazaza. Uyu munsi tugiye gutangira insanganyamatsiko nshya iboneka mu gice cya 22 cy'igitabo cy'ibyahishuwe, ivuga ngo uraritswe ngo uze. Ejo twasoje insanganyamatsiko yavugaga ngo urugo rushya muri Yerusalemu nshya. Twasoreje ku cyigisho kivuga ngo igihe ijoro ritazabaho ukundi. Uyu munsi rero tugiye guhera ku murongo wa mbere w'igice cya 22. Tugeze ku murongo wa 5. Twumve uko naho hatubwira. Twumve ubutumwa Yohana adufitiye uyu munsi. Uwo muri kumwe mu kiganiro ni Eric Ruhangara. Mbere yuko dutangira, reka tubanze twiragize Imana. Uhoraho Mana ishobora byose, Mana ikomeye, turagushimye cyane kubw'urukundo rwinshi udufitiye, kandi tugushimiye uburyo twitaho uko bwije n'uko bukeye. Tugushimiye umwanya wongeye kuduha kugira ngo tuganire ibyawe, tuganire ku by'ahazaza. Dukomeje kureba iby'umurwa wera wo mu ijuru. Turakwinyize kugira ngo ukomeze kubidusobanurira kandi uduhe kubirarikira. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Ikiganiro cyacu ni ibyiringiro by'umugisha. Turi mu nsanganyamatsiko ivuga ngo uraritswe ngo uze, naho ingingo y'uyu munsi iravuga ngo uruzi rwo mu ijuru. Uruzi rwo mu ijuru nirwo tugiye kureba uyu munsi. Uruzi rufite isoko mu ijuru nirwo tugiye kureba uyu munsi. Turasoma mu byahishuwe igice cya 22, duhereye ku murongo wa mbere tugeze umurongo wa 5. Twumve uko hatubwira. Haranditse ngo anyereka uruzi rw'amazi y'ubugingo rubonerana nk'isarabwayi, ruva ku ntebe y'Imana n'umwana w'intama, rutembera mu nzira nyabagendwa hagati. Hakurya no hakuno y'urwo ruzi hariho igiti cy'ubugingo cyera imbuto z'uburyo 12, cyera imbuto z'uburyo bumwe bumwe uko ukwezi gutashye. Ibibabi byacyo byari ibyo gukiza amahanga. Nta muvumo uzabaho ukundi, ahubwo intebe y'Imana n'umwana w'intama izaba muri urwo rurembo, kandi imbata zayo zizayikorera. Zizabona mu maso hayo izina ryayo ryanditswe mu ruhanga rwazo. Nta joro rizabaho ukundi, kandi ntibazagomba kumurikirwa n'itabaza cyangwa kuvirwa n'izuba, kuko Umwami Imana izabavira, kandi bazahora ku ngoma iteka ryose. Reka tube dusubike ahangaha twumve ubusobanuro bwaho. Ahangaha rero Yohana ngo yeretswe iby'uruzi, uruzi ruva uruzi rw'amazi y'ubugingo ngo rubonerana nk'isarabwayi. Ibice bibiri biheruka bya Bibiliya ni uguhumuriza guhoraho k'ubwoko bw'Imana bwagiye buhura n'ibyago byinshi byo gukwenwa mu buryo bubabaje cyane no kubabazwa cyane, kubohwa no gufungwa. Bwagiye kandi buzerera mu butayu no mu misozi no mu myobo no mu buvumo bwo mu isi. Uko ni kurwandiko rw'Abaheburayo narwo rutubwira mu gice cya 11, murongo wa 36 na 38, ngo abandi bakagerageshwa gushinyagurirwa no gukubitwa ibiboko ndetse no kubohwa no gushyirwa mu nzu y'imbohe, bicishwaga amabuye, bagakerezwa inkerezo, bakageragezwa, bakicishwa inkota, bakazerera bambaye impu z'ihene, banyazwe byose, bakababazwa, bakagirirwa nabi. Yemwe n'isi ntiyari ikwiriye ko bayibamo. Bazereraga mu mashyamba no mu bihanamanga no mu mavumo no mu masenga. Ahangaha rero ku murongo wa mbere Yohana ati anyereka uruzi rw'amazi y'ubugingo rubonerana nk'isarabwayi. Ese ruriya ruzi rwari bwoko ki? Marayika yari yeretse Yohana hanze h'umurwa wera Yerusalemu. Yari yamweretse uriya mugi uva mu ijuru ku Mana, nk'uko twagiye tubibona mu byahishuwe igice cya 21,
kumurongo wa cumi ubunono marayika mwinjije imbere arimo aramushishikariza kureba iby'imbere mu mujyi uko hameze. Amazi yaruri yaruzi ngo yatembaga ava ku ntebe y'Imana n'umwana w'intama, ari amazi akaba ari ya yandi Yesu yasezeranije umugore bahuriye ku iriba i Samariya, ubwo yamubwiraga ngo iyaba waruzi impano y'Imana ukamenya n'ugusabye amazi uwari we, nawe umusabye nawe akaguha amazi y'ubugingo. Aya magambo tuyabona muri Yohana igice cya 5 umurongo wa 10. Umuhanuzi Zekariya yaravuze ati, kandi uwo munsi amazi y'ubugingo azava i Yerusalemu, amazi amwe azatembera mu nyanja y'iburengerazuba, bizaba bityo mu kino mu itumba. Naho Ezekiyeli we yeretswe ko ruriya ruzi rwari amazi yo kogamo, umugezi udashobora kwambukwa, umugezi utanga gukira aho ugeze hose. Ezekiyeli yabivuze mu gitabo cye mu gice cya 47 umurongo wa mbere kugeza wa 9. Ariya amazi avugwa hariya ni ubugingo bw'iteka butemba buva ku musaraba wa Kristo, butemba buva i Karuvari. Dushobora kubusogongeraho hano mu isi, kandi uyu mwanya mu kwakira impano ya Mwuka Wera niho tubasha kwakira ubugingo bw'iteka. Umurongo wa 2 ngo hakurya no hakuno y'urwo ruzi hari igiti cy'ubugingo. Igiti gishushanya ubugingo bw'iteka buva ku isoko y'ubuzima. Igiti cy'ubugingo biragaragara ko cyari inganzamarumbo cyangwa se ari inganzamarumbo, ndetse kikaba gifite ibihimba bibiri ngo amashami yacyo ahurira hejuru y'uruzi, ariko giteye ku nkengero yo hakurya niyo hakuno y'uruzi. Ni ukuvuga ngo gishinze amaguru nk'uko gifite amaguru abiri nk'umuntu, ariko kikaba gishinze gishoye imizi ku nkengero yo hakurya niyo hakuno. Maze igihimba kigahurira mu kirere n'amashami, ni igiti kidasanzwe. Umuhanuzi Ezekiyeli yabonye kiriya giti mu iyerekwa, maze aravuga ngo ku nkombe z'uwo mugezi mu mpande zombi hazamera igiti cyose cyera ibiribwa, ibibabi byabyo ntabwo bizuma n'amatunda yabyo ntabwo azaraba ntabwo azabura, bizajya byera uko kwezi gutashye kuko amazi yaho ava mu buturo bwera. Amatunda yabyo azaba ibyo kurya, naby'ibibabi byabyo bibe umuti uvura. Kuvuga ko kiriya giti cy'ubugingo kizera imbuto z'uburyo 12 bisobanuye iki? Ese bivuze yuko kizera amapera, cyere amacunga, cyere imyembe, gutyo gutyo imbuto 12 gusa? Oya, ibi bishatse kuvuga ko hazabaho uburumbuke buhoraho, hazabaho kwihaza mu bikenewe mu buzima bw'abacunguwe iteka ryose. Nta kintu bazabura. Niko kwera imbuto z'uburyo 12 gushatse kuvuga hariya. Igiti cy'ubugingo ntabwo kizigera gihundura nk'ibiti by'amapera cyangwa se izindi mbuto nka voka. Igihe cyose hazahora ari kumwero wacyo. Ibyo kurya bimera muri iyi si irimo umuvumo w'icyaha ntabwo bishobora gutunga ubuzima bw'umuntu igihe kirekire, bimubeshaho imyaka mike gusa, nta buzima nyabwo bifite muri byo. Ariko urubuto rwa kiriya giti cy'ubugingo rwo ruzatanga icyarimwe gukira n'ubugingo bw'iteka, ruzaba ruryoshye kandi runahagishe, kandi kigeretse kuri ibyo ruzaba rutangirwa ubuntu, ntabwo ruzagurwa mu isoko. Ntabwo imbuto z'igiti cy'ubugingo zizajya zicuruzwa nk'uko imbuto zo muri iyi si zigurishwa ndetse zigahenda. Kera abana bashoboraga kugenda basarura amapera n'izindi mbuto ku muhanda cyangwa se mu mirima y'abantu ku buntu, ariko iby'iki gihe byose biragurishwa, imbuto z'iki gihe ziragurishwa ndetse zikanahenda. Imbuto z'ubuntu rero zizongera kuboneka ku bwinshi mu ijuru no mu isi nshya ku giti cy'ubugingo. Mbese kuki ibibabi bya kiriya giti ngo ari ibyo gukiza amahanga? Biriya bishatse kuvuga iki? Mbese abantu bazazuka mu muzuko wa mbere bazaba bakeneye gukizwa cyangwa se gukura? Uwiteka aravuga ngo, ariko mwebweho abubaha izina ryanjye
izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukize mu mababa yaryo, maze muzasohoka mukinagire nk'inyana zo mu kiraro. Uwo ni Maraki ubivuga mu gice cya gatatu umurongo wa makumyabiri. Umurongo wa gatatu w'iki gice cya makumyabiri na kabiri Yohana ati: nta muvumo uzabaho ukundi. Icyaha nicyo cyazanye umuvumo muri iyi si ya none. Imyuzure, igihe cy'imvura kirekire cyangwa se igihe cy'izuba kirekire cyane, nk'uko bijya bimera no muri aka karere igihugu cyacu giherereyemo. Imitingito, inyanja ihinduka umunyu, kurengerwa kw'amazi, inkangu n'ibindi bibi byose, ubutayu n'ikidaturwa, imisozi ihanamye idafite umumaro, indwara zica, inyamaswa z'inkazi, umubabaro, ubwoba n'amarira y'abantu. Uyu wose ni umuvumo tuzi neza. Nk'uko igiti cyajugunywe na Mose mu mazi y'Imara maze agahinduka meza, nk'uko tubisoma mu kuva igice cya 15 murongo wa 23 kugeza 25, niko n'igiti umwana w'intama yadupfiriyeho i Karuvari cyakuyeho umuvumo. Kuri uriya murongo nanone wa gatatu ngo ahubwo intebe y'Imana, intebe y'umwana w'intama izaba muri urwo rurembo. Ibi bishatse kuvuga ko Imana na Kristo bazatura muri uriya mugi. Ibi bizashoboka kuko nta kintu na kimwe cyavumwe kizabonekayo cyabuze Imana gutura hariya. Murongo wa kane ngo zizabona mu maso hayo. Iyi ni imvugo igaragaza kugirana umubano wimbitse n'undi muntu ndetse no kugirirana icyizere, kurebana mu maso, amaso mu yandi. Ngo izina ryayo ryanditswe mu ruhanga rwazo, bitandukanye no ku ruhanga rwazo. Kugira izina ry'Imana mu ruhanga ni ikimenyetso cyo kuba uri uwayo no gushinganishwa. Ibi bikaba biganisha ku kwiyegurira Imana kw'abera mu buzima bwabo bwose bwo kwiramya. Kuba umuvumo uzaba wakuweho, ntabwo tuzagira ikibazo ngo kidutere kwihisha Imana. Igihe kimwe Adamu yarayihunze muri Edeni, Kayini nawe yagize umubabaro mwinshi ubwo yatakiraga Imana ati: dore unyirukanye uyu munsi ku butaka no mu maso hawe nzahahishwa. Ibi tubisoma mu itangiriro igice cya kane umurongo wa 14. Muri za zaburi zinyuranye humvikana gusaba kuvuga ngo ntumishe mu maso hawe. Iyi ni nka Zaburi ya 69 umurongo wa 18. Ndetse na Kristo ku musaraba i Karuvari yibagiwe uburibwe bw'ibikomere yari afite by'imisumari, ubwo yumvaga ahishwe mu maso hasi maze arataka ati: Mana yanjye, Mana yanjye, ni iki kikundekesheje? Eloi, Eloi, lama sabakitani. Ibi yabivuze muri Mateyo 27 umurongo wa 46. Mbese nawe hari igihe wigeze ugera mu bihe by'umubabaro mwinshi cyane, cyangwa se hari igihe wigeze ugira ibibazo bigukomereye maze ukumva Imana yaguhishe mu maso hayo, ukumva Imana itakwitayeho? Umugisha uryohereye kurusha iyindi yose muri Bibiliya ni aya magambo y'umugisha ngo: Uwiteka akumurikirishirize mu maso he akugirire neza, Uwiteka kurebe neza aguha amahoro. Aya magambo aboneka mu gitabo cyo Kubara mu gice cya gatandatu umurongo wa 25 na 26. Aya magambo ujye uyabwira abandi, abantu bahangayitse bafite ibibazo, ujye uyabwira inshuti zawe. Uyu ni umugisha mwiza cyane n'amagambo meza ubasha kubwira undi muntu uyu munsi. Ubu noneho muri rwa rurembo rwera, iyindi shuro nanone abana b'Imana bazareba mu maso hayo banezerewe cyane. Imbata zayo ngo zizayireba mu maso, ni ukuvuga iyo abantu barebana mu maso, ni ukuvuga yuko umwe aba yitaye ku wundi, ari kureba ibibazo bye, ari kumva ibyo amubwira. Ntabwo tuzongera gusenga ngo twibaze niba Imana yatwumvise, kuko tuzajya tuba tuyireba amaso mu yandi, tukamenya ko twayibwiye kandi koko kuri kutwumva. Umurongo wa gatanu ngo nta joro rizabaho ukundi. Uyu murongo ushaka kukwereka uburyo butsindagiye ukuntu ibiva byaremwe,
izuba ukwezi n'inyenyeri ntacyo bivuze ahana Imana iri bizaburizwa mu bihindu kubusa imbere y'ubwiza bw'Imana yo mu ijuru. Abantu beza bagiye bakunda umucyo w'amanywa kandi bagiye batekereza ku ijoro rihisha ibintu bibi cyangwa se abagizi ba nabi. Abanzi biremwa bya Satani kenshi byagiye bikorera mu ijoro. Kiriya gihe rero ubw'icyaha n'ubwoba bizaba byarangiye by'iteka ryose, nta mpamvu y'uko ijoro ryakongera kubaho, nta joro rizabaho ukundi, ngo bazahora ku ngoma iteka ryose. Ibi ntabwo bivuze ko abantu b'Imana bazategekana cyangwa se ngo bategeka amasi, ahubwo ni ishusho yerekana umunezero mwinshi abacunguwe bazagira. Ntabwo tuzongera kuba munsi y'akaboko karenganya ko mu isi, akaboko ka Sekibi cyangwa se akaboko k'ubutegetsi bumwe na bumwe bwo muri za leta zo mu isi bujya butoteza abantu b'Imana cyangwa se bugatoteza abantu runaka. Abantu b'Imana bazishimira umudendezo no kubaho mu buzima bwuzuyemo ibintu byinshi nkenerwa nk'abami. Nicyo hariya ngo bazahora ku ngoma iteka ryose hashatse kuvuga. Shuti we twahuriye mu kiganiro uyu munsi, naha ngaha dusubikiye ikiganiro, reka tuzasubukure ejo nanone duhera ku murongo wa gatandatu. Mu gusoza ndagusabira ngo Imana yanjye ibane nawe, iguha amahoro uyu munsi, Uwiteka akumurikishirize mu maso he aguha amahoro kandi akurinde. Uwiteka kurebe neza none n'iteka ryose, mu izina rya Yesu. Amen.